Arakoze cyane Maurice Bisengimana. Abanyamuryango ba ROPDB umuryango w'abafite ubumuga bukomatanyije mu Rwanda barasaba leta y'u Rwanda ko yabafasha igashyiraho icyiciro cyabo cyihariye mu rwego rwo kudatesha agaciro uyu muryango nyarwanda ndetse bakabasha no kwikorera ubuvugizi kuko mu cyiciro cya gatanu babarizwamo nta muntu ubasha kubavuganira ibindi kuri inkuru Uwera Beatrice arakomeza Mukandinda Matilda ndetse na Musabyezu Jeannette n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga bukomatanyije burimo ubuhumyi kutavuga ndetse no kutumva ba mu muryango wa PDB garagaza zimwe mu mbogamizi abana babo bahura nazo mu buzima busanzwe bwa buri munsi bakaboneraho no gusaba leta gushakirwa icyiciro cyabo cyihari bafite ubumuga bukomatanyije cyambere urabona umubyeyi yabyaye umwana aba yifuza ko yakura akagira igihe cyo kwifasha mu bindi bintu akazagira n'igihe nawe ubwo amufasha ariko noneho wa mwana ufite ubumuga mukomatanyije biba bisaba ko agomba mu mirimo ye yose cyangwa se mu buzima bwe bwose agomba kugira umuntu umuba hafi wo kumufasha ikintu dusaba nuko icyiciro cy'abana bafite ubumuga bukomatanyije cyakemerwa mu gihugu kuko iyo cyemewe n'ururimi rwabo ruremerwa kuko ibi bishibanyirwa na Bambaze Herman perezida w'umuryango w'abafite ubumuga bukomatanyije nawe kandi agaragaza zimwe mu mbogamizi abayoboye bahura nazo akaba ari hahera nawe asaba leta y'u Rwanda ko yabafasha bakagira icyiciro cyihariye ndetse hakabaho n'ubufatanye budasanzwe cyacu cy'abantu bafite ubumuga kutumva no kutavuga no kutabona ni icyiciro cyihariye kubera yuko ubona bagira ibibazo mu buzima haba ku byo bakora ubona yuko ikibazo noneho cyo gukoresha ururimi rwabo communication usanga bikomeye cyane n'abandi benshi usanga badasobanukiwe n'uburenganzira bwabo cyane cyane kuko nta nubwo baba babasha kugira uburyo bagira communication saba yuko habaho ubufatanye leta ikadushyigikira igashyigikira abo bantu bafite ubumuga kutumva kutabona no kutavuga kugira ngo babashe kwiga basobanukirwe n'ururimi rw'amarenga mu biganza kugira ngo babashe kwiteza imbere mu buzima bwabo Dr. Betty Mukarwego umuyobozi w'ihuriro nyarwanda ry'imiryango y'abafite ubumuga bukomatanyije mu Rwanda avuga ko bikwiye ko abantu bose bafite ubumuga bukomatanyije bagira icyiciro cyabo babarizwamo kugira ngo bajye bikorera ubuvugizi murakoze cyane icyiciro cy'abafite ubumuga bukomatanyije bwo kutumva kutabona no kutavuga barizwaga mu cyiciro cya gatanu mu Rwanda cyitwa abandi ngo rero abandi ntabwo bamenya ngo ni bande bashaka rero ko baba icyiciro cyihariye kugira ngo bamenyekane ko ari abantu batumva batabona batavuga kugira ngo bashore kwikorera n'ubuvugizi ku giti cyabo Umuyobozi w'ishami rishinzwe ubufatanye bw'u Rwanda ndetse n'ibindi bihugu mu butabera wibabara Charité avuga ko nyuma y'igenzura ryakozwe ndetse no kumva ibibazo by'iki cyiciro gihezwa cyane mu muryango nyarwanda hagiye gushaka igisubizo kirambye bakabyitaho kugira ngo nabo bahabwe agaciro Uyu munsi twaje kwifatanya nabo cyangwa se kwifatanya muri National Dialogue kugira ngo tuzabyigeho dufatanyije n'izindi nzego n'abandi bafatanyabikorwa turebe kuko icyo dushinzwe ni ukureba ibibazo by'abaturage no kubishakira umuti cyangwa se igisubizo ntabwo twabona igisubizo ngo tukihorere ariko hari inzira bikorwamo hari uburyo byigwaho hari n'uburyo bigerwaho ibyo rero tukaba turi bubyiteho Uyu muryango w'abafite ubumuga bukomatanyije mu Rwanda uzwi nka ROPDB ufite abanyamuryango barenga 150 ndetse kandi hakaba hakiri gukorwa ubushakashatsi ndetse no kubarura abandi bafite ubumuga kugira ngo nabe batangire gufashwa ndetse banahabwe icyiciro cyabo cyihariye ni inkuru ya Edidi ya Tuyisenge mu ijwi rya Uwera Beatrice Arakoze cyane Uwera Beatrice reka dufate